Tequila ashobora kuba atari ubwa mbere wumvishe iryo jambo mu matwi yawe, cyane cyane ku banywa agasembuye. Tequila ni ikinyobwa gisembuye kiri mu bwoko bwa liqueur. Ni kimwe mu binyobwa bisembuye bihenze, dore ko nyiri kukinywa abanza kwisaka mu mufuka ngo arebe yasigaranye. Ese tequila ikomoka he? Ikorwa mu ki? Ese ikorwa gute? Ni iki gitangaje kuri tequila? Ibi byose nibyo tujye kurebera hamwe uyu munsi. Guhaye ikaze. From the land of thousand hills to the worldwide. Mu mwaka w'1942, uwitwa Don Julio Gonzalez Fausto Estrada, ku myaka ya 17, nibwo yabashije kuvumbura ikinyobwa cyitwa tequila. Ni mu gihugu cya Mexico, mu gace kitwa Jalisco. Iki kinyobwa gisembuye gikorwa mu gihingwa cyitwa agave. Agave ni igihingwa kimeze nk'ururabyo ariko cyerera mu butaka. Gifite amoko atandukanye bitewe n'amabara yacyo. Icyo gihingwa kivamo tequila cyo cyitwa blue agave cyangwa se agave y'ubururu. Iki gihingwa agave yerera imyaka 7. Ubyumvishe neza, isarurwa nyuma y'imyaka 7. Icyo gihingwa rero cyera urubuto rwitwa pinya, cyerera mu butaka nk'uko ibijumba byerera mu butaka, imyumbati n'ibindi. Ni igihingwa gakondo mu gihugu cya Mexico, mu gace kitwa Jalisco. Biragoye cyane ko wasura ku gace ngo wave utabonye amahegitari n'amahegitari ahinzweho icyo gihingwa. Abahinzi bahinga icyo gihingwa babita jamadores, baba barabyigiye kandi bafite ubushobozi n'impamyabumenyi. Mbere y'uko nkubwira uburyo agave ibyazwamo tequila, nyemera mbanze nkubwira aho izina tequila ryaturutse. Impamvu iki gihingwa cyiswe tequila ni uko mu mujyi witwa Tequila uherereye mu gihugu cya Mexico, ari naho Jalisco, ako gace keramo agave nyinshi zibyara pinya zikorwamo tequila, ariho uherereye, nuko byibuze 50% ya pinya ziba zavuye muri iyo agave iba yarahinzwe aho ngaho muri ako gace. Kugira ngo byibuze muri ako gace, ari naho bemera ko ariho hava umwimerere wa tequila, byibuze 50% biba byakoreshejwe muri toni 20 za pinya zishobora kuvamo amacupa agera ku 5600 ya tequila. Ngayo nguko rero nuko yiswe tequila. Ese iyi agave y'ubururu, icyo gihingwa kivamo pinya, urubuto rubyarwamo tequila, gitunganywa gute? Uko nabikubwiye abanza, agave y'ubururu yitwa ubururu kubera ko ifite amababi y'ubururu, ikaba yerera imyaka 7. Iyi agave nyuma y'imyaka 7 nibwo abahanga mu kuyisarura cyangwa se abantu bayihinga bitwa jamadores bemeza neza ko cyeze, hanyuma bakagisarura. Urubuto rwitwa pinya ruba ruri munsi y'ubutaka, ubwo ni ukuvuga ngo baragicukura bagakata ya mababi, ntabwo ari yavamo tequila, ahubwo urwo rubuto ruba ruri munsi y'ubutaka nirwo rubyazwamo tequila, nirwo rwitwa rero pinya. Izo pinya imwe byibuze ibiri hagati y'ibiri 100 n'ibiri 120. Iyo bamaze gutaburira pinya, byibuze toni 20 nizo zerekezwa ku ruganda. Bakiwugeza ku ruganda, hari ababa bashinzwe gusatura n'amapiki bagakatamo ibice bito bito. Iyo rumaze gukatwamo uduce duto duto, babishyira ahantu mu bushyuhe, badushyira mu ifuru iri hagati ya dogere Celsius y'ubushyuhe 100 ndetse na dogere Celsius 110. Utwo duce twa pinya bakase tumaramo iminsi 3, ubwo ni amasaha 72 mu bushyuhe, hanyuma tugasohorwamo twafashe irangi risa nk'iry'igiti, ariko tworohereye cyane ku buryo biba byoroshye kudukanda tukavamo amazi. Ayo mazi avamo aba arimo isukari nyinshi cyane. Ayo mazi niyo bakunze kwita honey soup. Ariko mbere y'uko bakamuramo iyo sukari, bikiva mu ifuru nyuma y'iminsi 3, babanza bakabirekera hanze byibuze amasaha 8 kugira ngo babashe guhora, babashe kubikamuramo ya sukari yitwa honey soup. Barayikamura rero, bamara gukamura akavamo ayo mazi yitwa honey soup, cyangwa se mu Kinyarwanda twagenekereza amazi y'ubuki, bagakisha neza ko igikatsi cyavuyemo isukari yose ifatika. Iyo sukari bafata bakabishyira mu matanka manini cyane ahantu hahishe, ndetse bagapfundikira. Ayo mazi bayabika muri iyo tanka mu gihe kingana n'amasaha 30. Nyuma y'amasaha 30 yonyine, ya sukari yamaze guhinduka alcohol. Icyakora icyo kinyobwa kiba cyahindutse alcohol cyangwa se ikinyobwa gisembuye ntabwo kiba cyemerewe kuba cyashyirwa hanze ku isoko, kubera ko alcohol ibirimo ibiri ku kigero gikakaye cyane. Hahita hongerwamo amazi ikagabanywa kugira ngo igerwe kuri 40% byibuze. Iyo alcohol rero niyo iza kubyazwamo iyo tequila. Abasogongezi bahita basogongera, ariko nubwo iba yamaze kuba alcohol ntabwo iba yemerewe kuba yashyirwa ku isoko, kuko ihita ifatwa ikajyanwa ahantu habugenewe mu ihunikiro, ijyanwa guhunikwa mu matanka akozwe mu biti aba amaze imyaka 5 byibuze adakorwaho izuba. Iyo produit cyangwa se iyo tequila tuba twamaze kubona bayishyira muri ayo matanka, ikaba yamara amezi 2 cyangwa se 3 bitewe na karite y'icyo kunywa bashaka. Abahanga bo gusogongera tequila rero ngo uko itinda mu bubiko bw'ibyo biti, isoko ifite umuhumuro ndetse n'umwimerere w'igihingwa. Iyo tequila rero bitewe n'igihe imaze mu bubiko mu matanka y'ibiti, ifite ibiciro byihariye ndetse bitewe n'uko ingana. Iyitwa tequila Don Julio Blanco ni hagati y'amadolari 25 ndetse n'amadolari 85 kugeza ubu bitewe n'icupa irimo. Hanyuma iyitwa Don Julio Reposado Double Cask ni amadolari 60. Don Julio Rio Tequila kuri mililitiro 750 igura amadolari 400. Hanyuma Don Julio mu 1942 Tequila igura amadolari 150. Don Julio Anejo Tequila ikagura amadolari 60 mililitiro 750. Ngayo nguko rero amamoko ya tequila. Don Julio Tequila. Hanyuma ijambo Don Julio riba ryanditse kuri iryo cupa ni uruganda ryitiriwe mu 1942. Tequila ho ni umujyi ikomokaho. Hanyuma igihingwa gikomokamo tequila cyitwa blue agave cyangwa se agave y'ubururu. Urubuto rwera kuri agave ni narwo nyirizina rukomokamo tequila, arirwo rwitwa pinya. Pinya toni 20 bishobora kubyarwamo tequila amacupa 5600. Yari Value Life, komeza ubane natwe. God bless. From the land of thousand hills to the worldwide, the feel good.